Urwandiko rw'Abaroma ibice 12 umurongo wa 2 haranditse ngo: kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohani ibice 15 umurongo wa 5 haranditse ngo: ni jye muzabibu namwe muri amashami, uguma muri njye nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Nyuma yo gusoma ijambo ry'Imana, dusanze hari abantu benshi bagerageza.